Nguhaye ikaze nanone we mukunzi wacu udukurikira. Uyu munsi tugiye kuvuga ku kandi kantu gashyashya. Kuri telefone zacu hari uburyo dushobora gukora tukaba twakoresha application ebyiri icyarimwe. Iyo bita spread mode, ku buryo ushobora gufungura wenda ukajya kuri YouTube, wenda ugafungura na Google n'urugero. Cyase hamwe ugafungura application ushaka, ugafungura n'iyindi ukabikoreshereza icyarimwe. Tudatinze rero nibwo tugiye kuba twareba ukuntu uzabigenza. Tuvuge wenda nshaka gukina, nshaka gukoresha YouTube na Google icyarimwe. Nzaza kuri YouTube afungure. Nimara kuwafungura, nzaza njye kuri buto ya telefoni. Kwa kundi ufungura kugira ngo urebe amapurikasiyo nyine wari wafunguye. Nurangiza uza hano hejuru. Ari akamenyetso ukandeho. Numara gukandaho uzahita uza hano handitse ngo split left. Ubwo akande, nimara kuwakanda nzaba nemeje nyine ko irajya left, noneho nkande no kwiyingiyi shaka ko tuzifungura arebyiri. Urabona ko application ndi kuzikoresha arebyiri. Hano ku ruhande hari, hano ibumoso hari YouTube, hano iburyo hari Google. Nuko telefone nayitambitse iri muri landscape mode. Iramutse ihagaraye no kuvuga ngo ushobora kugubira ngo split top, nuvuga ngo wenda kuba si split top cyangwa se split bottom, ukaba wabasha kuzikoresha ari ebyiri. Uko niko kuntu rero wabigenza, ukaba wabasha gukoresha telefoni yawe ugafungura application ebyiri icyarimwe. Wenda hamwe ukaba uri nko gusoma nk'amakuru, ahandi uri kuri YouTube cyangwa se uri kuri TikTok cyangwa se n'ibindi bitandukanye, cyangwa se uri kwandika kuri WhatsApp ureba wenda n'utu video. Nuko nguko ushobora kuba wabigenza. Niba rero ino video igushimishije, kora share, kora like, ukore subscribe, ukande no kuri notification bell kugira ngo video tugushyiriraho zitazajya zigucika.